Kristo bavandimwe nshuti z'Imana Yezu Kristo akuzwe. Turi ku cyumweru cya karindwi cya Pasika ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021. Amasomo twateguriwe none isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera kwa 11 Zaburi ni ya 47 umurongo wa kabiri kugera kwa gatatu n'uwa gatandatu kugera kwa cyenda. Isomo rya kabiri ni ryo mwibaruwa Pawuli n'umwayandikiye Abanyefezi umutwe wa kane umurongo wa mbere kugera kwa 16. Ivanjiri ni ya Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 15 kugera kwa 20. Bakristo bavandimwe, none ni umunsi mukuru w'isubira mu ijuru rya Nyagasani Yezu. Uyu munsi duhimbaza ku cyumweru cya karindwi cya Pasika ushobora no guhimbazwa ku wa kane ukibanziriza, kuko ari wo munsi wa 40 nyuma ya Pasika. Kuba tuwuhimbaza ku cyumweru gikurikiye uwo wa kane si ukwirengagiza ko Nyagasani Yezu yasubiye mu ijuru nyuma y'iminsi 40 nk'uko tubisanga mu isomo rya mbere mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere ku murongo wa gatatu. Ahubwo ni uko icyumweru kiberanye no guhimbaza uwo munsi kurusha umunsi w'umubyizi bitewe n'akarere duherereyemo. Ubwo Yezu yararangije ubutumwa bwe bwo ku isi yakoraga bamubona imbona nkubone, hari hagiye gutangira igihe cyo kubukomeza mu bundi buryo. Ibi rero birareba intumwa by'umwihariko n'abazazisimbura nk'uko Yezu yabyivugiye. Mbere yo gutangira ubwo butumwa ku mugaragaro, hari imyiteguro intumwa zigomba gukora hagati ya Asensiyo na Pentekosti, kandi zigahabwa imbaraga zihariye ku munsi wo kwakira Roho Mutagatifu. Amasomo matagatifu y'uyu munsi araduhamiriza yose iby'isubira mu ijuru rya Yezu, imigenzereze y'intumwa ze zamwiboneye azamuka, ndetse n'imbuto zo kuba zarabanye nawe. Mu isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera kwa 11, turumva Yezu uburyo yabonekeye abigishwa be mu minsi 40 nyuma yo kuzuka, kandi agakomeza kubahugura ku by'ingoma y'Imana. Yabategetse kandi kutazava mu murwa wa Yeruzalemu kugeza babonye iyuzuzwa ry'isezerano bari barahawe ryo kuzakiriraho Mutagatifu. Nyuma y'ibyo yongeye gutsindagira ko bagiye kuzaronka imbaraga zihariye za Roho Mutagatifu uzabazamo, kugira ngo bazamubere abahamya mu bantu uhereye aho batuye kugera ku mpera z'isi. Mu isomo rya kabiri ryo mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi riboneka muri iyo baruwa umutwe wa kane umurongo wa mbere kugera kwa 16, Pawulo intumwa arasaba abazamwumva uhereye ku Banyefezi, ndetse natwe twagezweho n'inkuru nziza, kugira imigenzereze ijyanye n'ubutorwe bwa buri wese. Ibyo bigomba gushyigikirwa n'umuhate wo kubana mu rukundo, ubwiyoroshye, ituze, ubwiyumanganye, kwihanganirana no guharanira ubumwe. Ibyo rero bitandukanye cyane no guhembera urwango cyangwa se kwiyenza, kwikuza no kwigira ikirenga bigendana no kwishaririza, guteza rwaserera n'izindi ntugunda, guca igikuba no gukabiriza ibyakubayeho, inzika no kugambira ibibi, ndetse no kuba intandaro y'inzangano, amakimbirane cyangwa se munyangire. Byaba bibabaje hari umukristu wiyemeje gutsimbarara kuri bene iyi myitwarire
kandi akaba ahazwa Yezu yumva nta ndishyi afite ku mutima. Twibukiranye ko umuti w'ubutane ubwo ari bwo bwose ari ukwemera guhuzwa na Kristu no guhurira kuri Kristu. Abemera ko isano y'ubukristu ikomeye kuri bo ntibatandukanywa n'ibibonetse byose, kuko Kristu aba ari uw'ingenzi kuri bo. Pawulo nawe ahamya ko Yezu yazamutse ajya mu ijuru, bityo bibyarira bene muntu kurumbukwamo ingabire zinyuranye. Nubwo kandi izo ngabire ari nyinshi, ntibibuza ko umubiri ari umwe, roho akaba umwe, ukwizera kukaba kumwe, ukwemera kukaba kumwe, batisimu imwe n'Imana imwe y'umubyeyi wa bose, usumba bose, agakorera muri bose kandi agatura muri bose. Ibi biri mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefezi, umutwe wa kane, umurongo wa kane kugera kwa gatandatu. Amahirwe tugira y'ubwisanzure bw'ingabire dusanga muri Kiliziya Gatolika akwiye kwitabwaho na buri wese kandi akayaha agaciro gakwiye. Ubukungu buyirimo mu masakaramentu atandukanye, imiryango ya Gisiyo Gatolika n'amakoraniro atandukanye, imiryango y'abihaye Imana, uburyo bwo gusenga no kwitagatifuza bunyuranye ariko bwuzuzanya, inyigisho n'ubuhamya bw'abatagatifu n'ibindi, si ibyo gupfusha ubusa kuko twazabibazwa. Ibyo byose kandi ntibidutandukanya, ahubwo ni ryo banga ry'ubumwe bwacu. Mu ivanjiri dusanga kwa Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 15 kugera kwa 20, ivanjiri ya none twumvise Yezu aha ubutumwa abigishwa be bwo kujya kwamamaza inkuru nziza nta mupaka. Yabahaye ibimenyetso kandi bizaranga abazaba bemeye, ndetse abasezeranya ko atazabatererana na rimwe. Ibyo byahamijwe n'ijambo ryabo ryagiraga imbaraga ku bwa Yezu warikomezaga kandi akanagaragaza ibimenyetso by'uko abari hafi. Na n'ubu ijambo ry'Imana riracyigishwa, ubutumwa bugakorwa, n'ibimenyetso by'uko Yezu akorera mu bantu yitoreye bikaba rimwe na rimwe bikanaba mu buryo bw'ibitangaza. Bakristo bavandimwe, turi mu gihe usanga abantu bamwe na bamwe basa n'abakeka ko Yezu yasubiye mu ijuru butazagaruka. Hari n'abakeka ko yibereyo, nabo bakaba bagomba kwibera mu byabo gusa, batibuka ko nubwo yazamutse bamureba, ibyo byari intangiriro yo kutazongera kumubonana umubiri mu buryo busanzwe, ariko ko yadusezeranyije ko ko azagumana natwe kugeza ku ndunduro y'ibihe. Aya masomo matagatifu akwiye kudufasha kugira byinshi twongera kuvugurura mu kwemera kwacu. Niba Yezu yarafashe iminsi mirongo ine yose yo kongera guhugura abigishwa nyuma yo kuzuka, ntidukwiriye gukerensa igihe kiba gikwiriye kandi gihagije mu myiteguro itandukanye dukenera mu buzima. Abitegura ibintu by'agaciro bagomba no guha agaciro igihe cyagenwe cyo kubyitegura. Kuba intumwa zaragumye i Yerusalemu zisenga zisingiza Imana iminsi 9 kuwa 10 zigahabwa Roho Mutagatifu, biduhamiriza akamaro k'imyiteguro ndetse n'andi masengesho tujye dukora iminsi myinshi nka noveni, igihe tuba twitegura ibintu bikomeye cyangwa twitegura kwakira ingabire zinyura mu ijambo ry'Imana, ubuhamya, inyigisho, amasakaramentu, amasengesho, abavandimwe Imana yaduhuje mu buryo butandukanye, ndetse n'ahandi. Kwakira Roho Mutagatifu byasabye intumwa kwitegura batajenjetse. Ibyo bikwiye kutubera urugero, kandi tukibuka ko Roho twahawe atari umurimbo. Twamuhawe ngo tubere Kristu abahamya mu bandi, tubabera urumuri, tubaha ingero nziza z'ukwemera, ukwizera, urukundo,
impuhwe, kubumva, kwihangana, kudacogora, kubagira inama n'ibindi. Mbese tukihatira buri wese gukora ibijyanye n'umuhamagaro we. Gukora buri wese ibijyanye n'umuhamagaro we bisaba kuwuzirikanaho kenshi, ukawuha umwanya ukomeye mu bitekerezo byawe, mu mutima wawe, mu bukungu bwawe, mu isengesho ryawe, mu nshuti zawe, kandi ugasangira kenshi ubuhamya bukubaka n'abo muwuhuriyeho, mugamije kurushaho kugira iteme ribambutsa ribaganisha kuri Kristo. Ntibikwiye rwose ko umuhamagaro wawe wawutegeza ibibona cyangwa abawonona, kandi hari abashobora kuwubungabunga batari kure yawe cyangwa kure yahuri. Yezu Kristu ntiyigeze atererana na rimwe abo yatumye, nk'uko ivanjiri yabigarutseho. Dukwiye gufungura rero amaso, tugatangazwa n'ibimenyetso Kristu akomeresha ubutumwa bw'abamukorera, cyane cyane mu gihe tujya tubona ashoboza abanyantege nke ibyari bibarenze cyangwa ibyo wakekaga ko batashobora, nyamara bakabishobozwa nawe ku buryo bugaragarira amaso ya benshi nta gushidikanya. Ibyo kandi byanagaragaye mu mateka yabo yagiye ashinga ubutumwa bukomeye dusanga mu byanditswe bitagatifu. Dutangiye igihe cy'inkurikirane y'iminsi mikuru ikomeye ihimbazwa ku buryo bw'urushorerane nyuma ya Pasika. Ni igihe cyo gushiguka mu bitotsi, hato tutazacikwa n'ubukungu bwihishe muri Pentekosti tuzahimbaza ku cyumweru gitaha, ubutatu butagatifu bugakurikiraho, n'isakaramentu ritagatifu rigahimbazwa ku cyumweru kizakurikiraho. Dusabirane kugira ngo tubashe kuguma natwe mu murwa Yezu atwifuzamo. Dusaba inema yo gukomera no kuguma mu by'Imana, cyane cyane ko hari byinshi biba birekereje bigamije kugira abo byatandukanya n'urukundo rwa Kristo. Dusabirane gukomera buri wese ku masezerano yagize ajyanye n'umuhamagaro we, ndetse n'ibindi yaba yarasezeraniye Imana, byose cyangwa ibyiza yasezeranyije abavandimwe, inshuti, ababyeyi, abana n'abandi, haba mu ruhame cyangwa se mu ibanga. Imana iduhe kurushaho kunga ubumwe nayo ndetse n'abayo, kandi iturinde ibidutanya byose, cyane cyane ibisenya imiryango, yaba imiryango isanzwe cyangwa imiryango y'abahuzwa n'ukwemera. Nyagasani Yezu nabane namwe, abarinde kandi abahe umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mwari kumwe na Padiri Jean Damascene Habimana, ukorera ubutumwa muri paruwase ya Gihara, diyoseze ya Kabgayi.